Tuyita amahanya, tuyita umukiro, tuyita amahanya, tuyita umukiro, yo gatsindwa yo kabyara. Amafaranga, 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 amafaranga. Imvugo za bamwe bati: "Isi yarahindutse?" Abandi bati: "Umugabo arikira yakwibura agapfa." Haba amashyo manini nibo bagabana amashyi, ab'inzego ndende nibo batura mu mazu maremare, ab'ubushobozi buhanitse nibo nkingi ya mwamba kandi zegamirwa na benshi bacumbitse kuri iyi si y'isura idasakaye. Iyo yaje ubuzima burahinduka, amahoro araza, amahirwe aba menshi, amashyi aragabanwa, amashyi nayo agakomwa. Uti: "Imvano y'ibi yaba ari igihe?" Uti: "Iyi nganzo yaba igana he?" Ese waba ushaka kuvuga iki? Ni iki gishobora guhindura ubuzima bugahinduka uko tutari busanzwe, bugahinduka bushya, ndetse buri wese agahindukizwa no kureba isura usigaranye, uko usigaye usa, ubaye utunze cyangwa ufite bike muri ubwo bushobozi ngiye kukubwira? Amafaranga, mura, pesa, mbongo, money, amahera n'amazina menshi ahabwa ubwo bushobozi. Ishusho ishashagirana, zahabu mu mifuka ya benshi, impinduka mu buzima. Iyo yahageze ubuzima buhinduka bushya. Amafaranga, urupapuro ruto rwahawe agaciro mu guhinduranya ibintu, mu guhererekanya ibyiza bidasanzwe, mu kugura zahabu na diyama bikabikwa mu bigega by'isi, ndetse buri wese akifuza gutunga urwo rupapuro ruto. Akenshi usanga bamwe barubika mu mitamenwa ya yindi ihenze cyane mu mabanki akomeye hano mu Rwanda. Abenshi murabizi, tugiye kuyarondora bwakwira bugacya. Uru rupapuro rurindwa cyane na buri wese, ndetse ruhanzwe n'ijisho. Urutunze ashaka abamurinda, agabana amashyo, amashyo akizana. Buri wese amuha agaciro, acisha uwo ashaka, akamucisha umutwe cyangwa akamuhesha ubuzima. Amafaranga, itandukaniro ry'ubuzima bushya. Iyo wamaze kuyashyikira uhabwa intebe, icyicaro gishyashya, ubuzima bushya, ugahinduka utari usanzwe kuko ubushobozi bwaje. Amafaranga, ubuzima bushya. Iyo uyatunze utwazwa ikote, inkoni ntuyikoza, barayigutwaza igihe ugeze ahantu hose, ukingurirwa imiryango y'imodoka, waba winjira cyangwa usohoka. Amafaranga, ubudahangarwa muri iyi si dutuyemo. Uyatunze ntatetera, ntaterwa ubwoba n'ibihangange bigenzi bye. Amafaranga, ubuzima bushya. Amafaranga, ubutegetsi bukomeye, ahindura ibihugu ibihangange. Naguha nk'ingero: Amerika, Ubufaransa, Ubwongereza n'Ubushinwa, Ubuhinde n'ibindi bihugu bitunze ubwo bushobozi. Utwo dupapuro duto duto duhabwa agaciro mu ihererekanya ry'ibintu, niko gaciro kuyatunze. Niba ugira ngo ndabeshya, mu gihe uri mu nama zikomeye cyangwa zoroheje, mu rusengero, kiliziya no mu misigiti, fungura ikofi yawe cyangwa sakame, uzareba isura izaza mu maso y'uwo mwicaranye, yifuza kureba ubutunzi ufite muri iyo sakame cyangwa mu ikofi. Ha, amafaranga, ubuzima bushya. Ibeshya uyatakaze wari uyatunze, uzahinduka iciro ry'umugani, uzacishwa bugufi, bazaguhinda baguhindagane, uhindane isura, ihinduke ya yindi. utari usanzwe uzi. Uzabura abantu, bazaguhunga, bazakunena, bazaguhindura iciro ry'umugani. Uzatungwa agatoki nk'aho wahindutse igisambo. Wabyemera utabyemera, ubushobozi bwa bamwe bushingiye ku mafaranga gusa. Hejuru y'ibi byose, hejuru y'aka gapapuro kabujije amahoro benshi, barara amajoro bagashaka, bashakisha ngo barebe ko bahirwa mu bucuruzi ndetse n'ibindi bitandukanye, mu nganda, mu buzima butandukanye, mu kongera za diporome n'ibindi bitandukanye. Hejuru yabyo byose hari Rugero tugize Imana isumba byose, yo yaturemye, yo yisubiza ubuzima yaduhaye, iyo ntihangarwa, yo irihariye. Navuga nti isumba byose. Nyuma y'amafaranga, hejuru yabyo, hejuru y'ubushobozi tugira, hari uburenze ubwo bushobozi, Rugira Gihanga waduhanze. Ubuzima bwe ntibujya bupfa, ahora ari we ibihe byose. Nitwa Mugabo Yusitini, ndabashimiye, mugira amahoro.